Tumeje kuguha ikaze kuri umuyoboro Jidense uburyohe bw'imyandiko aho wiyumvira icyanga cy'amagambo abagize umwandiko. Reka noneho dutangire n'ubundi tumwenyuraho gato. Turahera kuri iki gishwi cy'ikirinda. Igishwi cy'ikirinda cyamanutse ikibingo kibinze ikirizo kirinze ko bwira gishaka aho kiba gisanga abatindi bo kwa Nyamutera baterwa ntibumve batetse uduteja batonora udutoke dutanu dutoto dutonze agatemeri batura umutware wo kwabiri hanze kitinze batinde kitinge batingo kitoya batawa kitashwi batice. Icyo ni igishwi. Ntabwo kumwenyura twabigarukiriza ahangaha gusa kuri iki gishwi cy'ikirinda, ahubwo hari n'imbeba y'inyamerwe yagize itya ikuvira mu mwobo itangira kuzerera ishaka icyo yarya. Iribwira iti nzi ubwenge no kunshuka biragoye kuko nizera bake ntawe ushobora kumfata. Imbeba y'inyamerwe yawe yikoza hirya yikoza hino izerera inzu yose ariko iheba icyo yicisha isari. Inyarukira mu kigega ihingukira kuri Rwagakoco. Irahagarara irashishoza yitegereza uwo mutego irawuzenguruka. Iratekereza iti nta kabuza ubu ni ubucakura abantu bahimbiye gufata imbeba ariko bararushywa n'ubusa njye ntibazamfata. Iyo ni imbeba y'inyamerwe. Ihanga ijisho kuri wa mutego ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure. Iti nta kabuza dore ikizakora ku mbeba dore akaryoshye bavuze ninkoraho biraba bishize. Ibyo ari byo byose ariko sinabura kurwegereza utuzuru ngo ninukirize kuko ruhumura neza. Yomboka buhoro buhoro yegera Rwagakoco. Imbeba yawe iratekereza iti mbega ukuntu abantu bagira ubwenge buke bibwira ko nakora kuri ririya shyano henga nzunguruke ndetse ndibuze kugera kuri ruriya rugimbu ntacyo mbaye rwose. Irasota itera dutambwe duto sinzi uko yakomye imbarutso igiye kumva ngo koco ifatwa mu bujana. Imbeba ikoka umutima ishaka kuyikiza bibi by'ubusa iba iheze mwityo. Irajwigira itabaza zene wayo ntihaza nimwe ahubwo nyiri umutego abaraje. Ayitegeza abana barayica agatumbi bakajugunyira injangwe. Nguko uko byagendekeye imbeba y'inyamerwe. Burya rero uhima ipfa arahava. Ibyo kumwenyuraho gato reka tube twicumbikiye ahubwo twikomereza mu cyanga cy'amagambo tujye muri uyu mwandiko ugira uti Arigiza Nkana. Arigiza Nkana ni umugani baca iyo hagize umuntu wangirira ikintu ku bushake nk'aho atakizi akakireba kikangirika nibwo bagira bati Arigiza Nkana. Wakomotse kuri Nkana ya Rumanzi mu Kingogo ahagana mu 1600. Nkana ya Rumanzi wabaye imvano y'uwo mugani iwabo kavukire hari mu ishyamba rya Kingogo cya Kageyo. Serumanzi yari umuhigi akagira imbwa z'intozo cyane. Uwo mwana Nkana abyirwa akunda guhiga hase akica ibihura inzibyi imondo n'izindi nyamaswa impaka zitura abatware bakamuha inka. Rumanzi amaze gusaza Nkana azungura se abo umutware w'umuryango we ariko muri ubwo butware bwe ntiyari ku muhango w'iwabo wo guhiga arawukomeza. Ubwo hari ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Rimwe rero Nyamuheshera ajya mu Kingogo gutanga ibibanza. Abo muri icyo gihugu baza kumubyukurukiriza haza inka z'imbyeyi nyinshi cyane zirimo iz'uwo muhigi Nkana. Nyamuheshera abonye inka za Nkana arazishima cyane bituma abaririza nyirazo. Abanyakingogo bati ni za Nkana. Nyamuheshera ahamagara Nkana araza ati nyagasani nditabye. Nyamuheshera ati ni wowe nde? Undi ati nige Nkana. Nyamuheshera ati kuva ubu nkugize umutahira w'inka zanjye zose nzashyira mu Kingogo
kuko nabonye uzi gufata inka neza. Nkana byumvise arumirwa ati uyu murimo w'ubutahira nzawushobora nte? Ubwo yabivugishwaga nuko yakundaga guhiga akabona ko atazabifatanya byombi. Niko kubwira Nyamuheshera ati nyagasani by'ubutahira sinabishobora, sinavukiye mu by'ubushumba, ahubwo nabyirutse ndi umuhigi mbikurikije data. Nyamuheshera yumvise ko Nkana ari umuhigi arishima kuko nawe ngo yakundaga guhiga. Abwira Nkana tuzabifatanye byombi, nzaguha n'imbwa zanjye ujye uzihigisha. Nkana aremera, bamugira umutahira n'umuhigi abifatanya byombi. Amaze kubyemera abwira abashumba ati muramenye inka z'ibwami ntizihonorwa guhanagura amase ataruma kuri izo nka, ntizikurirwa amata akomeza kuba ay'abashumba nk'iza rubanda. Ubwo yangaga iby'ubutahira, nuko Nkana yita ku buhigi bwe, ubushumba arabwirengagiza. Arahiga atura impu z'ibihura, imondo n'inzibyi. Nyamuheshera aramushima, amugabira inka z'ibiti azivanga n'izo kwasi. Bukeye Nyamuheshera amutumaho ngo azamuzanire inka z'ubushumba arebe uko zimeze. Nkana ararika abashumba ngo bazane inka zo kumurikwa. Abashumba barimura bazishorerana amasa yuzuye ibibero kuko zitahanagurwaga. Zigeze imbere ya Nyamuheshera arumirwa, biramurakaza cyane. Abaza Nkana ati izi nka zanjye wazigize ute? Nkana ati nyagasani n'ubundi nakubwiye ko iby'ubushumba ntabizi, ibyo nakubwiye nzi n'iby'ubuhigi kandi ubona n'impu njya nkuzanira. Nyamuheshera akomeje kurakara, abari aho bose b'inshuti za Rumanzi se wa Nkana bavugira icyarimwe bati nyagasani uyu mwana ararengana koko ntazi iby'ubushumba. Inka wabonye ari nziza, wazibonye zigifite umubiri se yazisiganye kuko yaramaze iminsi mike apfuye. Bungamo bati ndetse zimwe zarashize zizize umukeno, byongeye n'izasigaye ziri hanyuma y'ibibi. Bityo Nyamuheshera ashira uburakari. Ubwo Nkana yari yazanye n'izindi mpu arazitanga. Abari aho bavuga buke bati uyu mwana yegereye inama, yirengagije ubushumba kandi abuzi, ariko koko bitewe n'uko ubutahira buruhije. Nuko Nkana atsinda ubutahira atyo yikomereza ubuhigi bwe. Ngibyo ibyabaye akarande mu Rwanda, baba bategetse umuntu gukora ikintu kandi bazi ko akizi, akavuga ko atakizi, batarigiza Nkana. Ubwo baba bavuga ko abyangiriye kandi abizi nka Nkana ya Rumanzi. Kwigiza Nkana bishatse kuvuga ngo kwangira icyo uzi ku bushake, mbese kwirengagiza. Icyanga cy'amagambo turagikomereza no muri uyu mwandiko w'inshuti nyanshuti. Kera habayeho umugabo Ndebe, akaba umukungu kandi akagira inshuti 3 yitaga iz'amagara. Umunsi umwe yenga inzoga, atumira abe bose na za nshuti ze, baranywa baranezerwa. Bamaze kwizihirwa, umwe muri bo witwaga Nzamurambaho arahaguruka ati ndagukunda none nguhaye inka. Abari aho bose bamukurira ubwatsi. Bukeye wa mugabo ashaka kugerageza za nshuti ze, yica ihene ayihambira mu kirago. Bugorobye yikorera ya ntumbi, aragenda no ku nshuti ye Nzamurambaho ati ngize ibyagonisha umuntu, none ndagira ngo mperekeze tujye kumuta mu ruzi cyangwa mu gihuru butaracya kuko bimenyekanye nanjye napfa. Nzamurambaho ngo abyumve ariyumvira, ntiyibuka ibyo yavuze, niko kumusubiza ati umugore wanjye ntahari, none rero ntabwo nakwisigira urugo n'abana, genda urebe undi waguherekeza, jye simbonetse. Ndeba rita mu gutwi, araboneza no kwa Mudatenguha amutekerereza ibyamubayeho byose. Mudatenguha agira ubwoba, ahinda umushyitsi ati nibadufata bazatwica twembi nta kabuza kandi jye ndengana. None mugenzi wanjye, umugore wanjye arikunda, none rero sinamusiga wenyine, umbabarire. Ndebe akomeza urugendo no kwa Mutunamuka, atizeraga nk'uko yizeraga babandi bombi. Babaniraga ko yamutumaga ntiyange. Amaze kumutekerereza ibyamugwiririye, undi abyumva vuba, aramusubiza ati hogi tugende, sinsubira no mu nzu umugore atambaza ibyo ari byo. Bashyira nzira baragenda bikoreye ya ntumbi. Bageze mu ishyamba ry'inzitane, Mutunamuka ati reka tumujugunye aha, nta muntu uzamubona, nanamubona ntazamenya uwamwishe. Undi ati komeza gato. Bigira imbere baratura. Ndebe atekerereza Mutunamuka ukuri kose, amwereka ya ntumbi, undi asanga koko ari ihene. Aho bahindukiriye banezerewe, Ndebe akoranya bene wabo, maze ababwira ukuntu yagerageje inshuti ze, agasanga inshuti nyanshuti ari Mutunamuka. Amugororera inka baribanira, atandukana na babandi bamukundaga urumamo. Ngibyo iby'icyanga cy'amagambo yarari muri uyu mwandiko inshuti nyanshuti, yaje kuba nyine Mutunamuka. Icyanga cy'amagambo ari mu mwandiko reka tugihinire muri uyu wa Bagabobarabona. Bagabobarabona akizwa n'imbeba. Muti byagenze bite? Bagabobarabona yabaye aho n'umugore we, umugore arasama. Umugore amaze iminsi atwite abwira umugabo we ati ndashaka inyama y'ikibirima. Umugabo ahamagara imbwa ajya guhiga.
ageze mu ishyamba aratega acaho arataha. Bukeye ajya kureba icyo umutego wafashe asanga ari imbeba yafashwe. Nuko imbeba iramubwira iti yewe wa mugabo we, iyo unkijije iri zuba ko nanjye nzagukiza imvura. Bagabobarabona arayisubiza ati ubwo unyise umugabo ndagukiza. Arayitegura irigendera. Bagabobarabona ajya gutega ahandi. Mu gitondo agarutse asanga noneho hafashwe ikibirima. Arakikorera arakijyana. Imvura iza kugwa, ajya kugama munsi y'urutare, imbwa ye iramukurikira. Urwo rutare rukaba rutuwemo n'impyisi. Impyisi iraza iti nari niriwe n'ubusa none mbonye icyo ndya. Impyisi irongera iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye icyo kibirima nirangiza ubirye maze nanjye nkurye. Igihe ikibivuga ibona ingwe irinjiye. Ingwe ibwira Bagabobarabona iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye ikibirima nawe uyirye, impyisi kurye nanjye nyirye. Intare ibirahageze ibwira Bagabobarabona iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye icyo kibirima nawe uyirye, impyisi kurye, ingwe yirye maze nanjye nyirye. Intare ikibivuga ibona imbeba irinjiye iti nduru numvise aha itewe n'iki? Biyibwira ibyo byajyagamo impaka. Birangiye imbeba iraterura iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye ikibirima nawe uyirye, impyisi kurye, ingwe yirye, intare nayo irya ingwe maze nanjye mbona uko mbarya mwese. Intare yitegereza ingano y'imbeba itambuka ijya kuyikandagira. Nuko imbeba ivuza induru maze izindi mbeba zirahurura. Imbeba zigeze aho intare irazireba iti singiye kwererwa n'imbeba. Intare irigendera. Ingwe ibibonye iti none intare yagaruka ikansanga aho ikanyica naba nziza iki? Nayo irigendera. Impyisi nayo iti none ingwe yazi ikanyica naba nziza iki? Nayo iragenda. Byose bimaze kugenda, imbeba ibwira Bagabobarabona iti sinakubwiye ko nunkiza izuba nzagukiza imvura, cyo ngaho igendere. Nuko Bagabobarabona arataha n'imbwa ye n'ikibirima akikoreye. Ageze imuhira aho umugore we ikibirima yari yamutumye. Umugore arateka ararya. Dukomereze muri Bagabobarabona yiba inka akaregwa ibwami. Bukeye umugore arongera abwira umugabo we ati noneho ndashaka ibihumyo. Bagabobarabona ati ibyo byo ntibizandushya, hariya mu kabande bijya bihapfa. Umugabo arakumanukira no mu kabande, aragenda arabyica yuzuza igitebo arataha. Mu nzira ahura n'abagabo bari bakurikiye inka yabo yibwe. Abagabo baramufata babwira Bagabobarabona bati wa mugabo we, aho si wowe batwibiye inka? Bagabobarabona ati sijye, niviriye kwica ibihumyo ahubwo nture maze murebe. Barareba basanga ari inyama yikoreye, wazi ko ari ibihumyo yari yikoreye. Bagabobarabona akubise inyama amaso arumirwa ati ahubwo nimuze njye kubereka aho nishe ibihumyo. Baragenda, bahageze bahasanga amaraso n'amayezi n'amahembe y'inka yabo. Bajya kumurega ibwami. Umwami atumira Bagabobarabona. Ageze ibwami ariyereka, yiyereka asanga umwami amugeze iruhande, agejura amukubita urushyi, arongera arataraka, araza arapfukama, nawe ngo akomye yombi akora mu jisho ry'umwami. Umwami ati mumufate mu mwice. Bagabobarabona afasha amariruka, bamwirukaho arabasiga. Bamwe ngo uko yagahunze, Bagabobarabona aza guca ku rugo, arahamagara ati yemwe bene urugo nimumfungurire ndapfuye batekerereze n'ibyago nagize. Urwo rugo rwarurwanye nawe umwami Bagabobarabona yari yakoze mu jisho. Bamuha inkongoro ebyiri z'amata aragotomera. Arangije ababwira ibye. Atararangiza ngo nkoze urutoki mu jisho ry'umwami, nyina w'umwami abwira abagaragu be ngo nibamwice. Bagabobarabona ariruka, abandi bamwirukaho. Bagitirimuka bumva ngo urugo rwa nyina w'umwami rurahiye, basubira inyuma biruka bajya kuruzimya. Undi abacika atyo arataha. Abandi ngo mu nzira aza guhura n'abari bagiye guhamba umukobwa w'inkumi, arabakurikira barajyana. Bageze aho bajyaga guhamba, bafata Bagabobarabona bamukingirana mu buvumo hamwe n'umukobwa wapfuye. Nuko bumaze kwira, haza umurozi n'ibintu akubitisha uwapfuye, agira ngo azure umukobwa kandi amutunge. Umurozi amaze kumuzura, Bagabobarabona ayora umurozi aramwica, arangije ajyana umukobwa, amushyira se abonye umwana we arishima cyane, amushyingira Bagabobarabona wamukijije uburozi. Sijye wahera, hahera Bagabobarabona n'uburyo yakikaga amagorane yose yanyuragamo. Burya n'ubundi baravuga ngo ingorane zigwira abagabo. Mwari ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko, nimukore subscribe, comment, like na share bigere ku bandi bakomeze baryoherwe n'icyanga cy'amagambo agize imyandiko inyuranye nkomeje kubageraho. Naho ubutaha.